Daughter, Ndagira ngo wumve. 15-year-old Umwana w'imyaka 15 Vatican worker. wabyawe ndetse n'umukozi wo muri Vatikani yaburiwe irengero. Yarashize imyaka 30 yaraburiwe irengero. Ayo ni amakuru abacaho. More than 3 Ibyo ni ibintu bikunze kuvugwa. And controversy. Ati ubundi ibintu byinshi bikunzwe kuvuga, inkuru z'ibihuha, ugasanga inkuru za nkuru nyine usanga zaciye ibintu z'akavuyo, z'amatiku, ni ibintu bikunze kuvugwa cyane cyane ku myizerere myinshi yo ku isi. Ariko nanone amakuru aturuka i Vatikani yo gusa. Nanone uno mugezi wa Tiber ntabwo ushobora kuba wahisha amabanga aturuka i Vatikani. Vatikani ni umujyi, ndetse bawita ngo ni umujyi ariko umeze nka leta yigenga. Mbega ubundi Vatikani ni igihugu cyigenga, ni umujyi wigenga udafite aho abantu bawugenga, uzengurutswe na Roma cyangwa se uri i Roma. Vatikani ni ahantu twita ngo ni nk'isantere y'ubukristo, ni nka santere y'ubukristo cyangwa se y'imyizerere ya kiliziya. Ariko nanone ngo usanga hari ibintu byinshi cyane biberamo kandi biteye ubwo bibera i Vatikani. Uyu mujyi wa Vatikani ngo ubitse amabanga muri kano kanya uyumvishije ashobora kuba yagukura umutima. Power. Kano kajyi cyangwa se ako twakwita ngo ni agahugu gato, Vatikani ni akajyi ushobora kurebera inyuma ukabona ni gato, cyangwa se ni agahugu ushobora kurebera inyuma ukabona ni gato, kuko Vatikani buriya ifite hegitari 44 zonyine, iri kuri hegitari 44. Ni umujyi ushobora kubona cyangwa se igihugu ukabona ni gitonya, ariko ngo ibintu biberamo indani, imbaraga Vatikani babitsemo indani, imbaraga z'amabanga Vatikani ibitsemo indani, ni ibintu biteye ubwoba cyane. Umuntu wese ugerageje kubimenya arikanga. Hano hantu ubundi ngo bivugwa ko ngo ariho kiliziya, cyangwa se ni nk'inkingi ya mwamba ya kiliziya, cyangwa se ni isantere ya kiliziya, cyangwa se y'abantu bafite imyizerere yose ya katolike, cyane cyane ubukristo muri rusange. Ikindi, usanga hano hantu Vatikani hatuwe n'abantu bakeya, hatuye abantu bakeya, ariko ngo ibikorerwamo bifite imbaraga zisakuza cyane kurusha uko wahabonera inyuma. Ndetse ngo Vatikani habitse amabanga abantu benshi basa nk'abagenda bumva ari nk'ibihuha, andi akaba yarigeze kumenyekana agatera abantu ubwoba. Uyu munsi tugiye kureba amwe mu mabanga asa nk'ateye ubwoba 15 y'ibintu bibera muri Vatikani, cyangwa se y'amakuru yagiye asohoka muri Vatikani, isi yose ikikanga ikavuga ati: "Vatikani burya habera bino bintu." Kari agahugu gasa nk'aho kigenga gatonya kagana kuri aka hegitari 44, gatuwe n'abantu batagera ku 1000, kabitse ibintu bingana kuriya. Reka tubyinjiremo. Gusa mbere yuko turebera hamwe ano mabanga 15 y'ibibera Vatikani, cyangwa se y'ibintu Vatikani ibitse, kiliziya ibitse, ndagira ngo mubwire ngo wibuke gukora subscribe. Ujye ubanza urebe hasi ko wakoze subscribe kugira ngo tujye tugenda. Ubundi nta mafaranga tubishyuza, biba byatuvunnye gutegura ibintu nk'ibi ngibi, ariko iyo ukoze ka subscribe ibyo bintu nyine bikomeza biha umuhate abantu, ati hari abantu turi gukorera kuko abantu barahari, dukomeze dukore cyane. Hari ubwo bigoye rata aho hantu hasi. Ikintu cya 15 tugiye guheraho, tugiye kugenda tumanuka, tugiye guhera ku cyitwa Roman Necropolis. Nicyo tugiye guheraho, nicyo kintu cya danger kiri hariya. A Roman I Roma nanone ngo hari icyitwa ngo ni St Paul Basilica iri hariya nyine i Vatican. Ariko ngo munsi nanone hasi hasi aho ngaho muri iriya basilica bita ngo St Paul cyangwa se St Pierre ya hariya i Roma, hasi hashyinguyemo nyine uwo muzi nka mutagatifu Petero. Petero nyir'ubwite ntihashyinguyemo hariya hasi. Buriya hariya ubona muri iriya basilica ya St Paul mo hasi ntihashyinguye. Ahangaha kandi neza nyir'ubwite yari iriya basilica ya St Pierre yubatse, n'ubundi hakaba harahoze ariho hari Roman Necropolis, niho yari iri, ukaba umujyi nyine wari uw'abapagani cyane. Mu mwaka wa 64 nibwo umuriro waje gufata uwo mujyi. Inkongi y'umuriro nyine yafashe uriya mujyi wari umujyi wa Roma, inkongi y'umuriro ifata neza neza hariya hantu irahatwika. Since St. Peter. Umwami w'abami bitaga Nero amaze kubona ko kuba uwo mujyi wafashwe n'inkongi y'umuriro, kubera uburyarya n'ubucakura yari afite, aravuga ati: "Ibintu kugira ngo mbikwepe iki kirego cyangwa se aya makuru nyine tumenye." Nyine urabona nk'umuyobozi uba ugomba gusobanurira abaturage ni iki cyateye biriya bibazo. Uwo mwami w'abami Nero ikintu yakoze ni iki? Amaze kubona iyo nkongi y'umuriro ifashe neza neza hari ahantu ubona iriya Saint Pierre Basilica, Basilica. nibwo yavuze ati: "Yari ahantu kuba hahiye, abahatwitse nta bandi, ni abakristo." Muri iyo myaka ari mu mwaka wa 64 nyuma y'urupfu rwa Yesu Kristo. Concealed Uwo munsi byaje gutuma abakristu benshi muri uwo munsi bapfa, ndetse mu bishwe hari harimo nanone na Petero, nawe ari mu bishwe uwo munsi. Fire. Baramwishe. Sending the city into chaos. Peter being one of Icyo gihe Petero bamwishe bamubambye, ndetse n'abandi bakristu benshi barishwe uwo munsi, bavuga ati: "Nimwe mwatangije iriya nkongi y'umuriro." the Imyaka yaragiye iricuma, nibwo noneho ubukristu bwagiye buzamuka cyane, bugenda bufata. Ubukristu ubundi bakomeje kugenda burwanya, ariko buza kugenda bufata. Soul. Nibwo noneho baje kuvuga bati umwami w'abami wari uri icyo gihe bitaga Constantino, ndetse warebaga kure, wari uzi ubwenge bwinshi, nibwo yaje kuvuga ati nyine hari abantu baba bareba kure, ukavuga ati abakristo dukomeje kubica tubaziza kwemera kwabo, nabo bakemera gupfa. Icyo gihe baba bari kwita intwari, n'umuntu utemeraga iyo myizerere yabo atangira kuvuga ati ariko bari abantu bemera gupfira kiriya kintu bagihagazeho, ugatangira kuba nawe wajya mu myizerere yabo. Nibwo uwo mwami w'abami Constantino noneho yavuze ati iyo bazilika noneho tuyubake, ariko neza neza tuyubake hejuru aho bayubatse n'ubundi, neza neza naho Saint Peter yari yashyinguwe. Did the Nibwo noneho mu mwaka w'1500 iriya bazilika mubona ya Saint Peter cyangwa se ya Saint Pierre yaje kujya mu buzima. Noneho iravuga ati iriya bazilika nyine abagiroma cyangwa se abakatolika muba munayumva, muyibona ahantu hose. Nibwo mu 1500 noneho byemewe yashyizweho, noneho baravuga ati iriya ni bazilika ya Saint Peter, dore ngiriya. Kandi nanone iyo iriya bazilika ya Saint Peter the long hariya yubatse neza, n'ubundi niho n'igituro cya Petero nyine kiri, cya Pierre buriya niho kiri. Gusa nanone uyu munsi wa none ntago iyo urebye iriya bazilika ya Saint Peter cyangwa se ya Saint Pierre, ntago abantu bayibona nk'inzu nziza gusa nyine, y'inzu ishishikaje iri aho ngaho, oya, ahubwo banayibona nk'inzu ibibutsa cyangwa se ishimangira nk'inkingi yo kwibuka abahowe kwizera kwabo nyine kwa gikristo, bariya ba Petero nyine bapfuye bavuga ati turi gupfira umwami, turi gupfira Kristo wacu. Abantu iyo bageze nyine birongera bikabibutsa ko kiriya koko ari ikintu gihagaze gishikamye, kibibutsa abahowe Imana cyangwa se abahowe kwizera kwabo, bigatuma abantu bongera kugira kwizera kwabo. Gusa nanone usibye icyo ngibyo, hari ahantu nanone ngo hari iriya mva ya Petero, iriya mva ya Saint Peter cyangwa se Pierre. Hari nanone undi mupapa wigeze ku gihugu bamwitaga Pius wa 11. Pius wa 11 nawe yigeze kuvuga ngo mucukure, baracukura cyane metero nyinshi umanuka hasi, aravuga ati mucukure ahantu Petero ashyinguye, Peter, nanjye munkingure hafi yaho, ndifuza gushyingurwa. Icyo ni ikintu nyine gisa nk'igitangaje kiri hariya kandi kinakomeye. Umuntu wese ubundi ugeze Vatikani, iriya bazilika ya Saint Pierre nicyo kintu cya danger, ubundi uvuga ati dore ahantu hagaragaza kwa kwizera n'abahowe kwizera k'umwami wacu. Tujya ku kindi cya 14. 14. Tujya ku cya 14. Nanone hari icyitwa ngo ni Secret Archives i Secret Vatikani. Ni ahantu mbega twakwita nk'aho babika archive zose cyangwa se impapuro za kera, ibitabo bya kera, ibintu nyine mwebwe wowe ushobora kubibona ukavuga ati ni nk'isomero risanzwe, ni ahantu hari archive nyine z'impapuro nyinshi za kera n'ibindi byose bagenda bahabika. Ariko ngo ibintu bibitse muri iyo secret archives yabo nta n'umuntu upfa kuhagera uko yiboneye. Ni ibi impapuro zirimo, ibitabo bibitsemo. Ndaza ubwo kubagerera ku bitabo bivugwa ko bibitsemo, harimo n'ibivugwa ko babitsemo ibitabo bya Sekibi nyir'ubwite n'ibindi byinshi. Turaza kugenda tubimanuka gake gake. Bivugwa ko ngo hari ahantu nta muntu upfa kwinjiramo uko yiboneye, kuko amabanga abitsemo muri izo nyandiko zaho biteye ubwoba. Niyo mpamvu bayita ngo ni secret archives yaho. Mbega uramutse umenya ibintu birimo wagira ubwoba. Ni ibintu barinda, basigasira, bitaho kandi kugira ngo bidasaza uko byiboneye. Ibaze ko ngo nanone ngo bavuga ko ngo aho ngaho harimo utubati dushobora kuba dufite mayiro 53 It's a tubihuza n'igikuta, tuzamuka hirya no hino. awe. Within these Ndetse ngo bakavuga ko ngo ari ahantu ushobora gusanga ibintu biguteye ubwoba, aho ushobora gusangamo nk'amakuru y'ibanga ahambaye cyane avuga kuri Abraham Lincoln. Muri hariya i Vatikani nyine, muri hariya babika izo archive zabo, ugasangamo ngo amakuru y'ibanga cyane ateye ubwoba y'umwamikazi, mumbabarire, ya mumwita nyina wa Jambo, ya Mariya. Ya makuru nyine abantu benshi mujya mwibaza yarapfuye, ntiyapfuye, kuko na n'ubu ibyo ngibyo biguma mu rujijo na n'uyu munsi. Yarapfuye, ntiyapfuye, byagenze gute? Nyine ibyo bintu abavuga ngo yajyanywe mu ijoro ari muzima, abavuga ngo yajyanywe mu ijoro amaze gupfa. Harimo nanone amakuru y'ibanga asangwamo y'umwamikazi wa Scotland. Reka wenda duse nk'abasubira inyuma mu bihe kugira ngo umenye bimwe mu bintu bisa nk'aho biri muri iyi hano hantu babi ino Vatican Secret Archives, ibintu bibitsemo. Remember the brave soul Uribuka umugabo uyu mugabo ubundi bamwita Galilée, yari umufilozofe, ari umuhanga, ari inzobere, bamwitaga Galilée. Mwagiye mumwumva abize amateka cyangwa se abakurikirana iki n'iki. Uyu mugabo Galilée ni umugabo ufite umutima ukomeye watinyukaga. Uyu niwe muntu watinyutse gusa nk'uhangara kiliziya icyo gihe yatinywaga, itaravugirwagamo, ababaza cyane cyane ku byerekeranye n'uburyo isi izengurukamo, ibyerekeranye n'ikirere. Mbega hari imyizerere yari ihari, nawe ashaka no kubabaza ibintu bisa nk'ibifatika bivuguruza ibyo kiliziya yari yarashyize mu bantu byari bihari icyo gihe. Rero uburyo yafashwemo, uburyo yishwemo, ibintu byose, inzandiko zose ibijyanye na Galilée, wenda tuzamugirira umunsi we Galilée nimubishyira muri comment ko mukeneye kubimenya. Uyu mugabo inzandiko zimufata, zimufunga, urubanza rw'uko rwagenze, n'uburiganya n'ubusobanuro n'amagambo babanje kumukuramo, byose birimo hariya muri iyo secret archives. Hagiye harimo nk'inzandiko zanditswe na King Henry wa karindwi. Prior Hagiye harimo inzandiko nanone zivuga ku mabanga muri iyo secret archives ya Vatikani. Hagiye harimo nanone ngo inzandiko ngo zivuga ukuntu kiliziya yicaye igategura, ikavuga ukuntu ahantu hose igomba kugenda ikagira icyitwa ubutaka bugari hirya no hino ku isi. Uri uzarebe kiliziya yafashe hirya no hino ku isi, iriya yari umupangu, inzandiko, uburyo ibyo byose byateguwemo birimo hariya. Uzarebe buriya ibihugu hafi ya byose, usanga ahantu heza ubutaka ahantu buri, usanga kiliziya ihafite ubutaka kandi bunini cyane. Ibyo byose, izo gahunda zose zabo zo kuba isi bayifite, byose birimo muri iyo secret archives ya Vatican. Ni ukuvuga ngo hagiye harimo inzandiko zisa nk'izigaragaza amateka y'ibintu byose, ukuntu bindi bisa nk'aho byatangiye, ku buryo izo nzandiko zirindwa, zigasigasirwa, kandi badashaka ko hari umuntu upfa kuzisoma cyangwa se uzigeraho ko yiboneye. Nanone hagiye harimo inzandiko za Martin Luther King, Martin Luther, uburyo yakuwe, uburyo mbega za nzandiko bagiye bandika, ibintu byose by'ukuntu bamuciye muri kiliziya, byose niho bigiye biri. Izo nzandiko zose ziba zirimo. 13. Tujye ku cya 13. Icya 13 tugiyeho bacyita ngo ni Cadaver Synod. Cadaver Synod ni ibintu bisa nk'ibyabaye bidasanzwe nanone hariya i Vatikani. Byagenze gute? Ngo bivugwa ko ngo yari mu mwaka udasanzwe ubwo iyo Cadaver Synod yabaga mu mwaka wa 897, Yesu Kristo ubwo yari amaze gupfa. Event Bivuga ngo habaye ikintu kidasanzwe mu mutima wa kiliziya gatolika, ikintu kitigeze kiba mu mateka na n'uyu munsi baba badashaka kuvugaho, mbega baba basa nk'abagira ibanga. I Vatikani habaye ikintu giteye ubwoba cyane. Unfolded in the Ibaze nawe muri kano kanya ikintu cyabaye i Vatikani icyo gihe. Ibaze ko habaye urubanza rugacibwa n'abantu b'i Vatikani, ubwo harimo na papa ariwe wari wabizanye, bagacira urubanza umuntu wari wapfuye. Ibaze urubanza rw'umuntu wapfuye kuruca bakamuzana. The watchful Ibi byose byabaye ubwo nanone ngo i Vatikani harebewe na Papa Stefani wa gatandatu, the successor of the late Pope Formosus into this Icyo gihe nanone ngo uwo Papa Stefani yari agiye kuba upapa asimbuye umupapa wamenyekanye, akamenyekana ariko kuri icyo kintu kibi tugiye kuvugaho, umupapa bitaga Formosus. Formosus amaze gupfa yasimbuwe na papa bitaga Stefani. Stefani amaze kujya, urumva Formosus yari amaze gupfa nyine, hajyaho undi mupapa bitaga Stefani. Glorious trial Uwo mupapa bitaga Formosus yari amaze amezi 7 ashyinguye apfuye. Iriya foto uri kubona ni ifoto niye n'ubundi bari bazanye. Urabona umuntu umaze amezi 7 apfuye. Papa ngo amaze amezi 7 apfuye, uwo Formosus, umupapa wari umaze kumusimbura bitaga Stefani wa gatandatu amaze kujyaho, yaravuze ngo mutaburure umurambo wa Papa Formosus, aze tumuryoze ibyaha yakoze akiri ku bupapa. Ibaze icyo kintu umupapa wari ugiyeho yakoze, kuvuga ati muzure umurambo, muwambike ikanzu, muwicaze mu ntebe, mucire urubanza w'ibyaha wakoze. Ibaze icyo kintu cyarabaye i Vatikani. City in a Icyabaye ni iki? Papa Stefani wa gatandatu yatanze itegeko, aravuga ati ubwo mumaze gutaburura uwo mupapa, mumwambike ikanzu, mumwicaze ku ntebe ye y'ubuyobozi yari ariho, ubundi tumucire urubanza. Ariko kuko nta jwi yari afite ryo kuba yakwiburanira mu rukiko, Papa Stefani yaravuze ngo mushake umupadiri aze amuhagararira, amere nk'uri kumuvugira mu ijwi rye. Ariko urumvaga byari byateguye, ibyo yagombaga kumuvugira byose n'ibyo yagombaga gusubiza. Urumva umurambo ntabwo wawuvugira, ubwo nyine uba ugiye kuwuvugira umeze nk'uwemera ibyaha bari kugushinja. Ibyo byose bimaze kuba, umwanzuro waje n'ubundi, urumva umwanzuro ntabwo waza urengera umuntu wapfuye. Uwapfuye yaje gukatirwa igihano n'uwo mupapa wari uriho, ariwe bitaga Stefani, avuga ati ibyaha n'ubundi byose ushinjwa biraguhama, ndetse ibihano nabyo ugomba kubihabwa. Ibihano ari kubikubita papa wari yari amaze gusimbura w'umurambo, yari ari kubwira umurambo wamurambuye, papa ugiye guhanwa. Umurambo wa Papa Formosus warahanwe. Igihano cya mbere babanje gukubita uwo murambo wa Papa Formosus, baravuze ati uwo mwenda twari twakwambitse mwiza w'ubuyobozi w'abapapa bambikaga abapapa, and his act barabanje bawumukuramo mbere na mbere, bawumuciro bawumukuramo. Ubwo bari kuwukuramo umurambo umaze amezi 7 wari ushyinguye, uwo murambo bawukuramo iyo myenda y'icyubahiro ya papa bari bamushyinguranye, barangije bamwambika imyenda yacikaguritse, bya bindi mwita ngo ni ibyahi, aba ari byo bamwambika. Ubwo bari kubikorera umurambo. Ntabwo ibyo byari byo gusa, ntabwo byari bihagije. Ikindi kintu bakoze, baravuze ati mumukate intoki. Urabona umurambo wapfuye nyine, bawukase intoki eshatu, kwa kundi padiri azamura cyangwa se papa azamura intoki eshatu ari gutanga umugisha, za ntoki eshatu akoresha ari gutanga umugisha. Nanjye mbyumvishemo hano, ntabwo nari nzi ko akoresha eshatu. Ziriya ntoki eshatu akoresha atanga umugisha, ubwo abakatolike muri kunyumva neza, barazifashe barazica, bavuga ati nta nubwo twagushyingura intoki zitanga umugisha. Nazo barabanza barazikata, biri gukorwa na Stefani, umupapa wari wasimbuye Formosus. Such a Ikindi kintu ngo cyateye abantu ubwoba bari bari aho ngaho, bakabona ko Papa Stefani wari ugiye ashobora kuba afite ikindi kibazo afitanye n'uwo muntu wapfuye, ni uko ngo papa bavuze ati nta no kongera gushyingurwa mu cyubahiro. Ubundi abapapa bafite ahantu bashyingurwa, ku buryo ushobora kugenda bakanakwereka. Buriya basabiye babizi, nabonye ari ejo bundi, ugenda bakakwereka ati muze ashyinguye aha, papa runaka ashyinguye aha, ugasura imva nyine z'umunyacyubahiro nk'uko n'inaha. N'umuntu wawe wo muri famille ashyingurwa mu cyubahiro, ku buryo wagenda no kumva ukahakorera agasuku, ugasura nyine, ukibuka uwawe. Uyu mupapa Famesas bahise bafata icyemezo cyo kuvuga ati umurambo we nta no kongera kuwushyingura mu cyubahiro aho abandi bapapa bashyingura, bawujugunya muri uriya mugezi wa Tiber, bawujugunya mu ruzi. Uwo mugezi ubundi ngo wari umugezi wari waragenewe kujugunywamo imirambo y'abagizi ba nabi Roma bari barananiranye, babicanyi, bya bigome, ba bantu babagizi ba nabi nyine bo ku rwego rwo hejuru. Ubundi nibo bashyingurwa gutya, imirambo yabo bakayijugunya muri uwo mugezi wa Tiber, ukabatembana. Ntabwo mbega ni ahantu utapfaga utashyira umuntu muzima, nta muntu muzima bashyinguraga muri uwo mugezi. Ariko ibaze ko Papa Fomisasi uwo mugezi bawumunazemo. Aho rero niho iyo Cadaver Synod yaturutse. Gusa nanone ngo bikavugwa ko ngo uwo mupapa nanone wabikoze, uwo Stefan, yari ameze nk'uri kwihorera kuri papa nanone uwo mupapa Famisasi wari warapfuye, bitewe n'uko ngo hari umupapa yari yarigeze kuriganya, hari, mumbabarire, hari umwami w'abami yari yarigeze guhamagara ngo aze afate ubuyobozi, birangira bamugambaniye, bamukura ahubwo aho hantu yari ari, bamukura ku bwami bwe. Ibyo ngibyo bikaba aribyo byatumye Stefan amera nk'uri kwihorera kuri Femisasi wari warapfuye. Twigire ku cya 12. Gusa kera tuvuyeho cyo n'ubundi cyagaragaje ko n'ubundi imbaraga ngo zishobora gukoreshwa nabi cyane cyane, bikaba byagera no mu nzu cyangwa se ahantu twita ngo nahera, ngo ahantu haba abantu bera b'intungane, hariya nyine bavuga ngo ni i Roma nyine ba nyir'ubutungane. Bikagaragara ko imbaraga zishobora gukoreshwa nabi nimba papa yataburura umurambo wa mugenzi w'umupapa kugira ngo bawuhane gutyo, bawuteshe agaciro gutyo, bashinyagurire umurambo. Urumva ni igikorwa nyine ubundi mu buzima busanzwe twakwita cy'ubunyamaswa niyo umuntu yaba yarakoze ikosa koko, ariko ibyo byarabaye. Ubu wenda njye narabwiye ngo ibintu tuba tuvuga ni ibintu wagenda ugashaka amakuru, ni mu mateka biba birimo, ntabwo ari ibintu tuba turi guhimba wenda ngo kiliziya, kuko nta myizerere n'imwe twanga. Twebwe twemera imyizerere ya buri muntu wese. Tujya ku kindi cya 12. Muri i Vatikani buriya hari icyitwa Apostolic Penitentiary kiri hariya i Roma, buriya i Vatikani. Ati ibi ni ibintu byagiye bibera mu bwihisho, ariko iyo Apostolic Penitentiary ngo ni ibintu yagiye ni ihuriro rijya riba aho papa nyine aca urubanza. Ni urubanza rujya ruba rukabera i Vatikani mu bwihisho, ku buryo ngo ibi bintu ubundi byatangiye, mbega ni nk'urukiko rw'i Vatikani, ngo rwatangiye gukora mu 1179, barabiduhisha ntitwabimenya. Byaje gusa nk'ibimenyekana ko urwo rukiko cyangwa se uwo muhuro ujya uba w'urubanza, papa kamera nk'aho ari we mucamanza agaca urubanza, byamenyekanye mu mwaka wa 2009. Ibyo ni ibintu byamenyekanye. Ariko nanone ngo akenshi ngo urwo rubanza ruba akenshi ari ukuvuga ngo ni ba bantu n'ubundi bakeneye kuba bahinduka, cyangwa se ba bantu b'indani muri Katolika mu i Vatikani bakoze ibyaha, cyangwa se abarinzi babo, cyangwa se abakozi baho. Iyo ukoze icyaha ariko kikaba ari cya nyine bakwicara bakaganiraho nyine batiteje isi ibihano, papa araza akaba ari uca urubanza nyine. Nakubwiye ngo ni umujyi n'ubundi wigenga cyangwa se igihugu cyigenga, ntabwo nyine bavuga ngo bakujyanye mu mategeko yo hanze ngo abe ariyo cyo gucira urubanza. Papa ubundi niwe ugucira urubanza, byaba ngombwa akanakubabarira, yaba kukurinda igihano, ndetse akakubabarira nyine n'ibyaha byawe akabigukura, akabikubabarira. Nyir'ubutungane ngo ibyo nabyo arabikora. Abenshi rero ngo ibyo bintu bijya bikunda kubaho, ngo cyane cyane gusanga ngo ari nk'aba bapadiri ngo bamennye nk'ibanga ry'umuntu waje kwicuza. Kiriya ni icyaha ngo kizira. Papa arakwicaza akagukatira urugukwiye, akaguhana, cyangwa se ugapfukama ugasaba imbabazi akakubabarira. Ubundi kirazira, ubundi urugendo ukamubwira ati rwose nafashe ku ngufu, narishe, nakoze ibi n'ibi, akagusabira imbabazi ku Mana. Ntabwo yemerewe kugenda ngo abivuge hanze hagira abandi bantu abibwira, cyangwa se babe banagufunga. Ibyo bintu ngo ni ikosa uba ukoze nyine nk'umuntu, ntabwo ibyo bintu baba babyemerewe nyine. Iyo ukoze iryo kosa ryo kumena amabanga y'umuntu waje kwicuza, bakagira ahandi bayumva, icyo gihe ntabwo uba ukiri umunyamwuga. Icyo gihe rero ngo urabihanirwa cyane. Papa araza akagushyira ari imbere, ugakatirwa urubanza, ibyaha waba ubyemera ubisabira imbabazi, papa akakubabarira ugahinduka. Ndetse ngo ubwo papa iyo atakubabariye ngo ibyo byaha ubikurweho, icyo gihe ngo igikurikira hari igihe baguca burundu, ku buryo nta hantu wongera guhurira ibyerekeranye n'imyizerere yabo, cyangwa se ugafatirwa n'ibindi bihano bikarishye. Cyane cyane hano ni ahantu bashobora kuzana nk'abantu bagerageje kugirira nabi papa nanone bakoramo hariya, cyangwa se abo hariya nk'ababigerageje, ababipanze, abamuvuze nabi, ibintu nk'ibyo, mushyirwa hariya imbere akabakatira urubanza. Tujya ku cya 11. Icya 11 nanone ni icyitwa Army of Exorcist. Of Exorcists. Ibi ngibi rero ngo ni igisirikare nyine cy'aba exorcists, ba bantu nyine aba exorcist ubundi bakora exorcism nyine, bakuramo abantu imyuka mibi. Ni uburyo nyine ubundi, ubu ni uburyo bwa kiliziya. Sasa kiliziya igira igisirikare gikuramo abantu imyuka mibi, bakayibakuramo. Muri cya gihe ubundi ngo birazwi ko imyuka mibi igisara ikivurugotanya, igatuma ikabyina, igasara ahantu hose iri mu bantu. Bya bindi wumvishe ngo Yesu ngo yakuyemo ngo abadayimoni, ngo abashyira mu ngurube, ibi biriya nabyo twabyita nka exorcism nyine, gukura amadayimoni mu muntu cyangwa mu kintu, uyashyira, uyamukuramo nyine, umuvura, ibyo bita exorcism. I Vatikani rero ngo haba igisirikare cy'abantu bakora ibyo bintu, bakuramo abantu imyuka mibi bari bafashwe n'amadayimoni. Urugero twabaha ni nk'umugabo bita Gabriel Amoth. Gabriel Amoth, nimba mwarabonye filime nabakoreye iri kuri website yitwa gasobanurifilms.com, ivuga ku buzima bw'uwo mupadiri bitaga Gabriel Amoth. Uyu ni umugabo uzwi, yapfuye ejo bundi mu mwaka wa 2016. Uyu mugabo niwe wagiye uvuga byinshi cyane, kuko yamaze imyaka myinshi yabaye umugabo wa hatari cyane mu byerekeranye no gukuramo abantu imyuka mibi. Iyo filime bayita ngo iki? The Pope's Exorcist, ndakeka ariko bayita. Iyo filime uzayirebe kuri website yanjye ngere yitwa agasobanurifilms.com, wishyura 7 byonyine ku kwezi, ukareba izo filime zose ziba ziriho. Uyu mugabo ni umugabo nyawe yabayeho, ari nawe uri kubona imbere yawe. Uyu mugabo Amofi Gabriel, uyu mugabo ubundi ni nawe yari chief exorcist, niwe wari umuyobozi w'abantu bakora nyine exorcism, bakuramo abantu amadayimoni, wari ukuriye abandi. Uyu mugabo yapfuye mu 2016, yaranditse ibitabo, yaravuze byinshi, yaratanze ama interview avuga ku bintu byinshi n'urugamba bagiye barwana n'abantu yagiye akuramo amadayimoni benshi cyane. Ibi ni ibintu byagiye bivugwa cyane kandi byagiye bigaragara cyane ko uyu mugabo Gabriel Amoth Mystical practice. yagiye anakorera bino bintu kamera ziyara, agakuramo abantu amadayimoni. Bamwe bakabyemera, abandi bakabihakana, bakavuga bati dore nguyu. Ibi ni ibintu, amavideo yagiye afatwa n'umugabo ari gukuramo abantu imyuka mibi, bikagaragara ku karubanda ahantu hose, birazwi. Bamwe barabyemera, abandi bakavuga ati kiliziya ishobora kuba yarabikoraga atari ibyo, atari amadayimoni ari mu bantu, ahubwo wenda ari kwa kundi umuntu aba yifitiye uburwayi bwo mu mutwe n'ibindi. Abo ni ba bandi nyine batabyemera, ariko nanone twe turabizi ko n'amadayimoni abaho n'ubundi. Ubu bugeni rero, cyangwa se ibi byitwa exorcism, ni ibintu bisanzwe bizwi bibaho, kiliziya irabyigisha. Ndetse ngo bivuga ko ngo buri mwaka kiliziya yakira i Vatikani abanyeshuri barenga 200 baje guhugurwa mu byerekeranye no gukuramo abantu amadayimoni. Bamara kubimetiriza neza, bamaze kubiminuzamo neza, guhangana n'amadayimoni ari mu muntu no gukominikana nayo no kuyirukana kumwe bayaganiriza, iyo bamaze kuminuza neza bashyirwa mu gisirikare nyine, aricyo gisirikare twavugaga ngo cy'abirukana amadayimoni, aricyo kintu cya 11 turiho. Uyu mugabo Amoth Gabriel bivuga ko ngo yiyeguriye, cyangwa se ubuzima bwe yamaze imyaka 60. Uyu ni wari ukuriye bari abantu bakora exorcism i Roma. Bivugwa ko nabakoreye na filime yitwa The Pope's Exorcist. Bivuga ko ngo uyu mugabo Amoth yamaze imyaka 60 akora ibyo bintu, yirukana amadayimoni mu bantu, ku buryo ngo bivuga ko uyu mugabo mu buzima bwe bwose yamaze i Vatikani, abantu yirukanyemo amadayimoni, dore nguyu musaza muri kubona, bivuga ko ngo yakoreye abantu exorcism bagera mu 160,000. Urumva umubare ukuntu ari munini. Mu myaka 60 yamaze yirukana amadayimoni mu bantu, ahangana nayo. Than 60 Ndetse ngo uyu mugabo ntabwo ari we wenyine ukora ibyo bintu hari i Vatikani cyangwa se wabikoraga, ahubwo yari akuriye ababikora, in this uyu Gabriel Amoth. Ndetse ngo bivuga ko hari n'abapapa benshi baba bafite ziriya mbaraga zo gukuramo abantu amadayimoni. Dore hano baba bari kubikora, bakuramo abantu amadayimoni. Acknowledge Bivuga ko ngo n'abapapa bagiye babigerageza, cyane cyane ngo nk'umupapa bitaga papa uyu mupapa Papa Francis. Papa Francis buriya yarabigerageje nawe, buriya yigeze kugerageza gukuramo umuntu nyine amadayimoni, ndetse n'abantu bahari, ariko amadayimoni ngo agira ibibaraga byinshi, arasara, arivumbagatanya. Ngo bivuga ko ngo papa yirukanse agasa nk'uhunze, ndetse uyu mugabo Gabriel Amoth ahita yinjira, aba ari we ayo madayimoni uyakuramo uwo muntu, kuko ngo byari biri kubera ahantu abantu barebaga. Globe. Uyu mugabo, urumva, Amoth ni umugabo udasanzwe cyane wari ubifitemo uburambe buhagije. Time travel. Tujya ku cya 10 nanone. I Vatikani ngo bivuga ko wari icya 10 tugezeho ni time traveling machine. Bivuga ko ngo i Vatikani bafite buriya mu ibanga rikomeye ngo babitsemo imashini ishobora gutembera mu bihe. Reka nze tubisobanukirwe. Ngo nimvuga imashini ishobora gutembera mu bihe, ku buryo umuntu ashobora gusubira inyuma mu myaka, akamenya ibyabaye icyo gihe, akamera nk'uri kubireba, cyangwa akaba yajya ejo hazaza akareba ni iki kiriyo. Machine. Ushobora kubyumva ukumva ni nka bya bintu wenda ujya ubona mu mafilime bivuga ngo batembereye mu gihe bagiye ejo hazaza, cyangwa se ngo bagiye ngo hahise. Historical. Ariko ngo bivugwa ko ni ibintu byagiye bikunze kugarukaho ko i Vatikani kari agahugu twita ngo ni agahugu gatonya k'ibanga kandi kigenga, kabitse amabanga menshi adasanzwe ndetse ateye ubwoba. Bivugwa ko ngo It's i Vatikani ngo bafite icyitwa ngo ni chronovisor, cyangwa se chronovisor, ni imashini nyine ngo bakoze ishobora kuba yatembera mu bihe. Father Iyi Pellegrino mashini nanone ngo bikavugwa ko ngo umuntu wiyitirirwa, cyangwa se umuntu bavuga ati ni umuntu wayikoze wabashe kuyishyira ahagaragara, ni umupadiri bita ngo ni Pellegrino Ernetti, ariwe w'uyu nguyu uri kubona imbere yawe. A Benedictine, according to the Uyu mugabo nanone ngo bikavugwa ko ngo iyo chronovisor bafite hariya i Vatikani mu ibanga rikomeye cyane, ngo ni imashini ishobora kuba ngo ngo ntabwo bari sure neza nimba iratangira kuba yajya ejo hazaza, ariko ngo ni imashini uno mugabo yakoze imeze nk'aho ifite screen, cyangwa se ishobora kuba yakora nka televiziyo, ku buryo ushobora kuba wareberamo igihe, ku buryo niba ushyizemo umwaka runaka ushobora kuba wareba bimwe mu bintu ngo byagiye biba ahahise. Ejo hazaza ngo ntabwo bari sure, nta muntu wigeze uvuga ko iyo chronovisor iri i Vatikani ishobora kuba yareba ejo hazaza, ariko ngo ahahise ishobora kuba yareba inyuma kandi ikabigaragaza ibizanye nk'amashusho kuri screen, ikabibereka neza, mukabona amwe mu ma event yagiye aba mu hahise. Cyane ko uyu mugabo ngo bagiye bavuga ati bimwe mu bintu iyo mashini yagiye igaragaza bisa nk'ibikomfirima neza ngo ibivugwa muri Bibiliya, naho ngo ibikomfirima muri Bibiliya bivuga ko nk'amashusho ngo agaragaza ukuntu Sodoma na Gomora hahiye, ayo mashusho ngo babasha gukurura izo event bakaba babasha kuzibona. Iyo mashini urumva ikurura mu bihe bya kera ikagerayo, ndetse ngo bagiye babona uburyo Yesu yabambwemo, ubwami bw'Abaromani ukuntu bwatsinzwe bujya kurangira. Ibyo byose iriya mashini ngo irabyerekana, ibambwa rya Kristo. Ibi byose kandi ngo bivuga ko ngo atari uriya mupadiri gusa wabyikoranye, ahubwo ngo hari n'abandi banyesiyansi ngo bagiye baza bakabimufashamo, aho twavugamo ngo nk'uwitwa Laurent Enrico Fermi. Uyu mugabo akaba yarahoze ari umunyesiyansi ukomeye cyane w'Umudage. Laureate Ndetse ntabwo ari uyu nguyu wenyine we bivuga ko ngo yari n'umunazi, si uyu gusa wenyine bavuga. Ngo bavuga ko ngo harimo n'undi mugabo nanone w'inzobere ndetse w'umuhanga cyane wakoreye n'ikigo cya NASA. Uyu mugabo ngo bamwita Wernher von Braun. Uyu mugabo Wernher von Braun yakoreye ikigo cya NASA, nawe ngo ari mu bafashije Vatikani mu gutunganya iriya mashini ishobora kuba yareba bimwe mu byabaye ahahise. Werner Gusa nanone were part ayo ni amwe mu makuru ndetse yagiye atindwaho cyane, bakavuga ati chronovisor i Vatikani iriyo, ibyo byo birazwi, bya bindi nyine bavuga ngo nta nduru ivugira ubusa. these accounts. Despite Ayo ni amwe mu mabanga aba yaragiye amenwa n'abantu bakoze i Vatikani, abagiye bahaba, bagiye basohokayo nyine bakamena amabanga. speculation Gusa nanone ngo abakurikira ibintu by'imyizerere bakavuga ko nanone kuba iyi mashini ngo yaba iri i Vatikani byaba ari ibintu byaba bimeze nk'aho biri kuvuguruza imyizerere, cyane cyane ko imyizerere ubundi ngo ahanini iba ishingiye ku byo kwizera, ukavuga ati ibi bintu ndabyizeye, atari ngombwa uvuga ati hari imashini ikenewe kugira ngo umuntu asubire inyuma kuko ngo abanza kumfirime nimba uwo Yesu yarabambwe abone kuza mwemere, na bya bindi nyine bya ya ntumwe yavuze ati njye ntamukoraho ngo numve ko hari ahantu bamuteye imisumari sindi bubyemere. Nyine bakavuga ati uri umuhakanyi, uri umuntu ushidikanya cyane, ntabwo biba ari sawa. Ibyo bintu ntabwo biba biri mu kwizera guhamye. Niyo mpamvu avuga ati iyo mashini hari ukuntu yaba isa nk'ibangamiye mu byerekeranye n'imyizerere. Be a game changer. Kuko kwizera nyine ugomba kwizera ikintu, atari ngombwa ngo ubanje kujya guhiga ibimenyetso ngo ibicyoya. Icyo gihe ntabwo byaba bikitwa kwizera, ahubwo byaba byatangiye kwitwa siyansi, niba ibanza igashaka ibimenyetso. Gusa ibi ngibi nanone turakomeza tubishyire mu mayobera, ntabwo twahita tubyemeza neza 100%. Gusa ni amwe mu mayobera nyine avugwa i Vatikani abarizwayo. Allure gender Ikindi kintu none ngo kiba i Vatikani abantu bakunze gutindaho, bajya bagarukaho, baravuga ati kuki i Vatikani bakivangura ku byerekeranye n'igitsina? Mbega babashinja kiliziya, ubundi bayishinja ivangura ryerekeranye n'igitsina, bakunze kubivuga cyane. Amidst Ibyo ngibyo ngo akenshi ngo bigaragarira ku bagore biyeguriye kiliziya, bakiha Imana, bakavuga ati twebwe tubaye ababikira, ntituzashaka, mbega bakiyegurira Yezu. Empire. Ati abo ni abagore usanga bari hirya no hino bayoboye mu bitaro, bayoboye ibigo by'amashuri bya kiliziya hirya no hino, bakorera mu bigo bifasha abatishoboye n'abana b'imfubyi, ubwo ni abamansera turiho. Ugasanga ngo barakora cyane, baravunika, ariko ngo nta wagera ku kintu binjiza cyangwa se ku bihembo bahabwa, These compatibilism ugasanga ni ibintu ngo biri hasi cyane. Si ibyo gusa kandi, ikigaragaza ko ngo igitsina gore cyiyeguriye Imana muri kiliziya gisa nkaho cyasigajwe inyuma, ni ababivuga, ntabwo ari njye. Ubwo nabo bazaza batubwire nimba ari abamansera. Ngo bivuga ko ngo nanone ngo abamansera cyangwa se ababikira ngo imyanya myinshi muri kiliziya, imyanya ikomeye, ntabwo bajya bayigeraho, ntabwo bajya bayihabwa. Nta mugore wakumva ngo yabaye papa, nta mugore wumva wabaye karidinari, nta mugore nyine wumva yafashe rya titre ikomeye cyane nyine nini cyane muri kiliziya, uvuga ati uriya ni karidinari w'umugore, uriya ni papa w'umugore, uriya za titre nyine ziri hejuru cyane, ngo ntabwo abagore bajya bazibaha muri kiliziya. Abandi bakavuga ati ubwo ntazi kiliziya ko ifite amakuru menshi, izi n'amateka, buriya hasi hari ikintu baba bazi tutazi cy'ubwenge, nanone nabyo bakabyibaza abantu. of church ministers. Ibi ngibi kandi byagiye bizamurwa cyane cyane n'abamansera bo muri Amerika, ubwo bagiye bavuga bati: "Ariko ababikira natwe dukwiye guhabwa agaciro." Byigeze kuzamurwa n'ababikira, ntabwo ari abaturage banze gusa babivuze. Ababikira bo muri Amerika bavuga ati: "Abagore natwe turi muri, cyangwa se igitsina gore kiri muri kiliziya, natwe dukwiye guhabwa ubushobozi bwo kujya tubasha kuba twagera kuri buri mwanya w'ubusa." Mbega ku buryo nimba ukoze cyane bakuzamura, nawe ukaba waba karidinali, ukaba wazamuka, ukaba wagera n'aho uba papa. Ibyo abagore b'abamansera bo muri Amerika bigeze kubizamura, ariko ntacyo basubijwe. The Vatican Ndetse abo bamansera bari bishyize hamwe bakabizamura bo muri Amerika, bakimara kuzamura ayo magambo bavuga ngo nabo barashaka kuzamurwa mu nzego, bakagera kuri iyo myanya yo hejuru muri kiliziya, baje guhakanirwa, ndetse bashinjwa na kiliziya, baregwa na kiliziya, baranihanangirizwa. Baravuga bati: "Mutangiye gusuzugura imyizerere yacu, cyangwa se imyemerere ya kiliziya n'amahame ya kiliziya igenderaho. Twese twakuze dusanga, namwe mwakuze musanga, murashaka kuyamenyera muzana ngo ibintu ngo bya gender n'iki." Ibyo bintu ngo barabibiyamye cyane, baranabihanangiriza. Ibyo byo birazwi, byabaye ejo bundi. Times the Vatican expressed Nanone ngo bikavuga ko ngo ibyo bintu bikimara gutangazwa, kiliziya ikamera nk'aho ihakaniye cyangwa se yiyamye abo bamansera bo muri Amerika. Iyo ni inkuru yahitinze cyane, aho abamansera benshi cyane bo muri Amerika bahise basezera isezerano bari barahanye na kiliziya, bararyiyambura. Rya sezerano bahana nyine bararyiyambuye, baravuga ati: "Dukomeje gusa nk'abateshwa agaciro, bino bintu tubivuyemo, turigendeye." Cyane ko ngo bari babizamuye n'ubundi bateguye, bavuga ati: "Ariko kuki dusigazwa inyuma?" Urabona ahantu isi igeze nyine, umugore arashoboye, biba binaga byamaze no kugaragara ko icyo umugabo yashoboye n'umugore agishoboye. Nabo rero bari bamaze kwisobanukirwa, murabizi Abanyamerika, aravuga bati: "Natwe iyo myanya turayikeneye yo hejuru, kuki duhezwa hasi ubundi kandi tuvunika cyane?" Usanga bakora cyane bano bamansera. Church and society. Ndetse nanone bikaba biri mu bintu bisigaye bituma abantu benshi bibaza ati: "Ese niyo mpamvu abamansera benshi batakijya muri cyangwa se umubare abakobwa benshi batakishaka kujya kwiha Imana?" Kuko ngo kiliziya ifite ikibazo uyu munsi wa none gikomeje kugaragara mu byerekeranye n'imibare y'abagenda biha Imana. Ni imibare yagabanutse cyane ugereranije no mu myaka ya kera, aho abantu bose bumvaga kuba umupadiri no kuba umumansera ari ikintu bashaka. Ariko by'umwihariko abamansera bo basubiye, umubare wasubiye inyuma cyane ku rwego rwo hejuru. Abagabo bo ntari bike, umubare ntabwo uraba muke cyane, ariko ngo abagore bo bajya baba babikira, umubare waragabanutse cyane guhera mu mwaka w'1965 kugeza uyu munsi wa none. Ngo bigenda bitera ubwoba cyane kiliziya, abagore ntabwo bari kwinjira muri kiliziya ngo bajye kwiyegurira Imana. Bamwe bakavuga ati: "Ese niyo mpamvu yo kuba bakora cyane umusaruro ukaba muke, cyangwa se kuba batemererwa kuba bazamurwa muri iyo myanya, wenda ngo nabo bibone nk'abagore, bibonemo umumansera umwe yarazamutse, yarabaye nka papa, bavuga ati bya bintu byose birashoboka, yaba ariyo mpamvu?" Abandi nanone bakongera bakavuga bati: "Ahari byaba biterwa n'uko babona hari ukuntu ngo abapadiri bo cyangwa se abagabo bagenzi babo babo mansera bo bafite ukuntu bisanzura cyane, bagera n'imihanda n'iki, bo bagasanga hari ukuntu bagumishwamo inyuma." Ubwo ngira ngo urabyumva. Ikindi kintu ngo nanone gikunze gushinjwa kiliziya ngo ni abapadiri gusambanya abana batonya b'abahungu cyane cyane. Iyi ni inkuru ngo yagiye izamuka, ibirego biba byinshi. Ubwo twavuga nk'ibirego byagiye bizamurwa muri Esipanye, na n'uyu munsi wa none ibirego biba bizamuka buri munsi. Ibirego byazamutse mu Bufaransa, mu Bufaransa bavuga ati abana b'abahungu bagera ku 16,000 bahohotewe cyangwa se bakoreshejwe imibonano mpuzabitsina n'abapadiri. Nanone muri Esipanye naho ukahasanga ibirego bikomeye cyane. Ubundi ngo guhera mu mwaka w'1950 ibirego nibwo byatangiye kuzamuka, abana b'abahungu bakajya bavuga ati: "Bari abapadiri baradusambanya, abahereza iki." Noneho muri Esipanye ho mu minsi ishize nibwo hatangiye kuzamuka amakuru y'abantu bakuru. Abantu bakuru bakaza bakavuga ati: "Nubwo twari twaratinye kubivuga, ariko tukiri abana, tukiri abahereza, tukijya gusenga, abapadiri baratubwiraga ati tuze, bakadusambanya." Ukagira ubwoba, ukavuga ati: "Ndahera hehe mbwira mama ngo padiri yankoresheje ibi n'ibi, yamuhoteye?" Tukagira ubwoba bitewe n'ukuntu izina padiri riba rimeze, cyangwa se bari abihaye Imana bafite izina rihambaye. Kimwe nta nubwo twavuga abapadiri gusa, n'abapasiteri n'abandi bantu byitwa ngo ni abakozi b'Imana bafite ukuntu abantu babatinya, basa nk'abantu babitsemo abantu ubwoba, ku buryo uvuga ati: "Uyu muntu," mbega hari ukuntu umubonamo kuba wasa nk'umuhakaniye cyangwa wamubwira nabi, uba umeze nk'uri kubwira Imana nabi nyirizina muhagararanye. Niyo shusho abantu benshi basigaye babona ati: "Umukozi w'Imana se wamu," nyine uba ubona umeze nk'uhakaniye Imana nyirizina. Niyo shusho abantu benshi bari ubujiji babona, bameze nk'aho bari guhangana n'Imana nyirizina, ariko ntabwo ariko bimeze. Ibyo ni byo ngo abantu benshi bagiye bagaragaza muri Esipanye, bavuga ati: "Twahohotewe n'abapadiri benshi tukiri bato." Ibyo birego byo byuzuye ahantu hose, mwese murabizi, by'abapadiri basambanya abana b'abahungu. Byo byabaye byinshi, biba birebire, birazamuka, biba byinshi cyane ku rwego ruri hejuru cyane. Ndetse kugeza aho benshi bavuze ati icyabiduteye twese, ari abantu bakuru, ari abagabo, ari abasaza, kuvuga ati nanjye nahohotewe n'umupadiri, nahohotewe n'umupadiri, birazamuka biba binini cyane. Bakavuga ati twabaga dufite ubwoba, ukavuga ati padiri wahera uvuga ngo yagufashe ku ngufu, wahera uvuga ngo padiri yagukoresheje ibintu ibi n'ibi, wumvaga nyine bidashoboka ko waba umeze nk'uri kuvuga nyir'ubutungane, ntabwo bishoboka. Ibi nanone ngo bikaba byaragiye bivugwa cyane, ngo ariko babirega ngo ukabona kiliziya imera, kiliziya ubwayo bagiye bayishinja ibyaha byo guhishira icyo kintu. Bakavuga ati kuki kiliziya yahishiriye abantu nk'aba ngaba bakora ibintu nk'ibi ngibi, abantu bafata abana? Kiliziya nyine ikamera nk'ibikerensa, ikabiceceka, kuko ni isura mbi kuri kiliziya. Na kiliziya bagera aho bayishinja kubahishira, bakabiceceka, cyangwa se ntibagire igikorwa kizima babikoraho byibura ngo batange nk'isomo, bahane nyine nk'ababikora, bibera isomo abantu bose n'abaturage n'abahemukiye babibone. Ndetse ibi birego ngo bivuga ko ngo byakomeje kuzamuka cyane cyane, bikazamuka muri Australia mu myaka za 90, za 2000, Australia, Argentine, Irlande. Ibyo birego ngo byarazamutse cyane, n'Ubufaransa na Espagne nababwiye. Bigeraho noneho ngo bakajya babona ngo umupadiri cyangwa se abapadiri barezwe gusambanya abana muri iyo karitsiye aho bakoreraga, kiliziya ikahita ibimura. Nimba tuvuge bakoreraga i Cyangugu, bagahita babajyana gukorera nk'i Kigali, cyangwa bakabajyana nko mu kindi gihugu. Abakristo batangira kuvuga ati se kiliziya iri guhishira abakozi bayo, bimeze bite? Kuki ihita ibimuraho kugira ngo bahanwe? And even Christian Ati ibi bintu byakomeje kuba binini cyane, amaguverinoma arahaguruka, inzandiko zirandikwa, ibintu biba binini. Bamwe bagatangira kuvuga ati ese kiliziya impamvu isa nkaho itahita ifata ibyemezo ngo ihane cyane cyane abo bantu bakoze ibyo bintu, ni uko ibivuga ati nitubigaragaza tugasa nk'ababihannye, abantu baratangira gushidikanya, bavuga ati rega n'ubundi muba mwariyemeje ibintu bigoye mutashobora, byo kuvuga ngo uzabaho warihaye Imana, umubiri ukora, utazaryamana n'umugore. Abantu benshi bakavuga ati ese ahari buriya niba bari kuvuga ati nitubahana baraza gutangira kuduseka, bavuga ati n'ubundi abapadiri muba mwariyemeje ibintu bisa nk'ibigoye mutashobora. Gusa ntibivuze ko harimo abatabikora neza, ariko harimo nyine abagiye bazamurwa mu majwi, kuko iki ni ikirego cyazamuwe cyane hirya no hino ku isi. Papa Francis ari mu bantu bagiye bahatwa ibibazo cyane, ariho mu bantu niwe muntu wagiye uhura n'iki kibazo cyane, n'ibi birego byinshi cyane, bamubwira ati kuki ntacyo mubikora, kuki ntabwo mubikoraho, kugeza ubwo yaje kuvuga ati ibintu bigiye gukurikiranwa ku buryo umuntu wabikoze azajya nyine akurikiranwa nk'umunyabyaha wundi wahohoteye umwana. Ariko nanone ibyo ngibyo abantu benshi babikurikirana bakabona bisa nkaho byaheze mu magambo gusa, nta rugero ruratangwa nyine ngo bigaragare ati runaka yabihaniwe kuri uru rwego. Nanone ikindi kintu nshaka ko twibazaho, iyi ni imwe mu mafoto yacicikanye, bavuga ati ese iyi foto yaba ari iya nyayo, ni photoshop, ni kumwe abantu basigaye bateranya amafoto, cyangwa iyi foto ishobora kuba yaravuye i Vatikani bya nyabyo? Ariko abantu benshi bakabihakana. Nanjye nkabona hari ikibazo kiri muri iyi foto. Woweho iyi foto urayibonaho iki? Jya muri comment utubwire ukuntu iyi foto uyibona. Urabona ari iya nyayo, si iya nyayo, bimeze biti? Cyangwa se nawe nimba hari irindi banga, cyangwa se hari ikindi kintu nawe waba uzi wigeze kumva aho kivugwa i Vatikani twaba tutigeze tuvuga, nawe ukitubwire muri comment. Ariko reka dukomeze n'ibindi. Ikindi kintu ngo kiri i Roma ni ba bantu, ni abakokozi, ba bantu bakora mu mifuka nyine y'abantu. It's the grand Ngo haba nanone ngo i Vatikani buriya haba abantu b'abahanga cyane, b'abanyabwenge, bameze nk'abandi mujya mubona muri filime, baba baje nyine nabo, kuko i Vatikani ni ahantu hasurwa n'abakerarugendo benshi cyane. advantage Hasurwa n'abakerarugendo benshi, abenshi baje mu rugendo rwo gusura ahantu hatagatifu no kumenya byinshi ku by'imyizerere yabo, kuko abenshi nyine kiliziya urumva ni ikintu cyagiye gituma abantu bahinduka, bakajya mu murongo muzima nyine, bakamenya Yezu, bakamenya iby'inzira y'Imana. Ni benshi pe, bakabatizwa. Ariko urumva abo bantu benshi bose bakura bumva bajya gusura i Vatikani, bakareba ahantu habo, bakahasura, haba abakerarugendo benshi. Nanjye mba numva nahasura. Ariko rero ngo ahantu rero haba abakerarugendo benshi, abakerarugendo benshi kenshi baba bafite n'udufaranga, kuko baba bari ahantu hatari iwabo kandi bagomba kubaho. Haba hari rero n'abarara. Abarara nabo barahari, kandi baba bigize nabo nk'abasenga, baba bari gucaracara muri ka kavuyo k'umubyigano mwinshi cyane cyane iyo habaye iminsi mikuru, abantu benshi bakunze kuhibirwa, babakora mu mifuka, bakora mu mifuka, bazamura gake gake. Prison. Ngo nimba ushaka kuzajya i Vatikani ni ukugenda wicunze nyine, kimwe nk'uko wajya n'ahandi hantu hose. Abajura ntaho bataba, no mu nsengero badusangamo. Nanone ngo ikindi kintu kivugwa i Vatikani, ngo bivugwa ko ngo i Vatikani hashobora kuba ariho hantu habitse amakuru y'ibigaragaza ko alien zaje kuri iyi si, cyangwa se ibivejuru byasuye isi yacu. Ngo bivugwa ko ngo mu bubiko bw'i Vatikani harimo uduhanga tutari utw'ikiremwamuntu, twa duhanga nyine ubona ukabona uyu mutwe ushobora kuba ari uwa alien, ndetse n'ibindi bimenyetso n'inzandiko nyinshi zigaragaza ko alien zagiye zikorana n'ikiremwamuntu cyane kuva kera mu iterambere ry'iyi si yacu turi kubona. Cyane cyane ko i Vatikani ngo bivugwa ko babitse amwe mu makuru agaragaza ko alien ngo arizo zafashije abakurambere bacu mu kubaka ziriya piramide tubona mu Misiri, ndetse ngo n'ibindi bintu byinshi, harimo ngo nk'ariya mazu y'i Babuloni. Ngo bivuga ko ngo abantu b'i Vatikani Babitse ayo makuru n'ibimenyetso bigaragara ko ibivejuru byagiye bisura iyi si yacu cyane, ndetse n'uko binahari. These alleged Ikindi kintu nanone ngo gikunzwe kuvugwa ndetse cyagiye gitera abantu ubwoba cyane, ari nacyo turi kuganaho, ngo ni icyerekeranye ngo n'umupapa bitaga Joan cyangwa se Yohanes Angelicus mu mwaka wa 855 na 853. Bivuga ko ngo hari umupapa waje nyine babona ari umugabo, yinjira muri kiliziya akora cyane, afite ubwenge arenze, akora ibitendo, mbega ari wa muntu witanga cyane. Biza kurangira bavuze ati: "Niwe ugomba kuba papa." Bamugira papa, ariko ngo ntabwo bari bazi ko yari umugore wari waraje yarihinduye nk'umugabo nyine, kuko umuntu aza akajijisha, akiyambarisha nk'abagabo, akagerageza guhisha ibintu byose. Uwo mugore ngo yaraje, bamwitaga, bavuga ngo ni Pope Joan. Iyo nkuru yaravuzwe cyane mu kinyejana cya 13 kugeza na n'uyu munsi. Bakavuga ati koko uwo muntu bitaga Yohanes Angelicus yabayeho papa, bazi ngo ni umugabo, ariko ngo bivugwa ko ngo yabaye papa imyaka 2. Ngo umunsi umwe ari gusoma misa, delve into the ari imbere y'abantu nyine, ari mu masengesho, kuko uri imbere y'abantu, ngo nibwo ngo yaje kwikubita hasi, inda yamukubise hasi. Ngo bari baramuteye inda, yikubita hasi, ndetse ngo bivugwa ko ngo yaje no gupfa ari kubyara uwo mwana. Umwana yabyaye ntawe uzi irengero rye. Abandi bakavuga bati: "Ese koko yapfuye urupfu rw'uko yari ari kubyara umwana, cyangwa habayeho ikintu cyo yarishwe?" Bamwe niko bavuga ati cyangwa aba kiliziya yaramwishe kugira ngo iyo nkuru itazagira n'ahantu ivugwa, ati habayeho umupapa w'umugore, noneho aranabyaye, akaba abagabo baranatinyuka fata papa ukamutera inda koko. Abagabo muranatinyuka, noneho ndumiwe. Bivuga ko ngo uwo papa yabayeho, ibyo bintu nabyo bigasa nkaho biteye ubwoba, ukavuga ati kiliziya ariko ngo yagerageje kubisha cyane, ariko ngo ayo makuru yaravuzwe cyane, ndetse ngo bigenda bigaragara ahantu henshi mu kinyejana cya 13. Niyo nkuru yahitinze cyane, bavuga ati kumbe haba aha, twari tuyobowe na papa w'umugore, Papa Joan. Gusa nanone bakibaza irengero ry'uwo mwana ndetse n'urupfu rw'uwo mugore rukiroroheje, bavuga ati kuko bivugwa ko ngo ubundi yapfuye ari kubyara, abandi bakavuga ati yarapfuye cyangwa yarishwe kugira ngo ibintu byose bihite binarangirira aho, bisibangane cyane, ko nta n'uwamenye irengero ngo ry'uwo mwana. Nanone mu mwaka w'1929 nibwo Mussolini nibwo yagiranye amasezerano na Vatikani, bemeranya ko Vatikani igiye kuba igihugu cyigenga, ndetse bayiha n'inkunga ikomeye cyane. Kuva icyo gihe Vatikani n'uyu munsi ni igihugu cyigenga nyine, nta muntu ukikinjirira, ni igihugu gifite ubusugire, ariko ni gito cyane, ni akajyi nyine kari muri Roma, ariko gafite ubusugire, kuko bavuga ati Gatsata tuyigize umujyi wigenga, ni agahugu kigenga gafite n'ubusugire bwako, kadafite aho kagengwa n'amategeko y'igihugu uwo mujyi urimo, ndetse nanone ni umujyi ufite n'igisirikare cyawo kandi gihambaye. Institute Nanone ngo ikindi kintu ngo kiliziya ifite ni icyitwa ngo ni amabanga atatu y'i Fatima. Ngo ni ukuvuga ngo bivugwa ko ngo Bikira Mariya ngo yabonekeye abana batatu b'i Fatima muri Portugal. Abana ngo bari batatu. Icyo gihe ngo abo bana bahawe amabanga, babonekewe na Bikira Mariya, abaha amabanga atatu. Muri ayo mabanga atatu ngo abana baragiye bayagira ibanga, ariko ngo babiri muri bo baje gupfa, haza gusigara umwana umwe. Uwo mwana umwe ngo amabanga abiri n'ubundi yari yaramaze gusa nk'ajya hanze y'ibyo yavugaga, kuko nk'ibanga rya mbere ryavugaga ko ngo Bikira Mariya yabonekera abo bana, ngo yaberetse ngo ikuzimu ibihabera byose, ikuzimu ibice byose. Ibanga rya kabiri kuvuga ko ngo ari ryagaragazaga intambara y'isi ya mbere n'ukuntu izakurikirwa n'intambara y'isi ya kabiri. Ariko nanone ngo ibanga rya gatatu, uwo mwana w'umukobwa wari warasigaye warabonekewe aho ngaho i Fatima, ngo iryo banga yasabwe n'umuyobozi cyangwa se n'umupadiri w'aho ngaho cyangwa se bishop, arabwira ati: "Iri banga ryandike urifunge." Iryo banga bararyandika, bararifunga, bararyohereza i Vatikani. Iryo banga na n'uyu munsi ngo abantu benshi bakomeza kurishidikanyaho, bavuga ati: "Ririya banga ryari ririmo iki?" Hari nk'aho rivuga ngo ni ibanga rigaragaza, iryo banga rya gatatu mu minsi yashize nibwo baje kuvuga ngo ryari rikubiyemo ngo ko ari cyagiye ngo Papa Yohani Paulo wa kabiri yaraswaga, bisa nk'iribisobanura ngo umugabo wera azamuka ku musozi n'iki, ngo akaraswa, ribisobanura gutyo nyine, ngo yaje kuraswa ariko ararokoka, aba muzima. Ariko nanone ngo bikavuga ko ngo atari ibyo gusa, kuko Papa Yohani Paulo wa kabiri iyo envelope yaranayifunguriye, nibwo yagiye arayifungura, kuko asanga ngo ibyo bintu bisa nkaho byari birimo byarahanuwe ko azaraswa cyangwa se azagirirwa nabi gutyo bashaka kumwica. Ngira ngo mwarabibonye ko yababariye n'uwamurashe. Ariko abandi bakavuga ati ukuntu kiliziya iryo banga rya gatatu yakomeje kurihisha, ntabwo ari ibyo gusa byari birimo, ntabwo Bikira Mariya yari yazanywe no kuvuga ngo papa bazakurasa ubeho, ahubwo harimo n'ibindi byinshi. Aho harimo nk'abavuga ngo bikubiyemo ngo nk'irimbuka, ari nacyo kintu abantu benshi bakomeje kwibaza. Ati ngo muri iryo banga rya gatatu, nabavuga ngo hari amakuru yagiye asa nk'aho avuga ko ari byo bisa nk'ibikubiye muri iryo banga ry'ukuntu ngo isi ishobora kuba yenda kuzarimbuka, ariko ngo ahanini ngo bitewe n'ibyaha ngo bidasanzwe biri gukorerwa muri iyi si, kandi nanone Kiliziya idashaka ngo kuvugaho. Ubwo abo ni ababivuga ngo harimo ngo nk'ibyaha by'abaryamana ngo bahuje ibitsina cyane cyane, ngo ariko ngo Kiliziya ikaba idashaka kubivugaho, ngo ari byo ngo bintu ngo byabaje Imana, ngo ikaba ishaka kurimbura isi. Niko bavuga ngo bimwe mu bikubiye muri iryo banga rya gatatu ry'i Fatima. Ubwo nanjye nyine nababwiye ngo ni ibiri kuvugwa, namwe murishakira amakuru yanyu. Ikindi ngo bikaba banabihuza noneho n'ukuntu Kiliziya muri iyi minsi ngo iri gushyigikira, igaha n'umugisha abashakanye bahuje ibitsina, ngo bigacanga abantu, bakavuga ati nimba ryabanga ari byo rivuga, Kiliziya ikaba iri gushyigikira hano umugisha bari abantu, byaba bisobanuye iki? Cyangwa se ahubwo byaba ari ikinyuranyo cy'ibyo ngibyo, byaba bishatse kuvuga iki? For shock, Ibindi nanone bishinjwa Kiliziya Katolika ni ukuvuga ngo Katolika, Kiliziya ishinjwa uruhare ngo rukomeye mu gucikisha abagizi ba nabi b'Abanazi. Ngo ubwo intambara y'isi ya kabiri yasaga nk'irangiye, Abanazi batsinzwe, ngo bivugwa ko Kiliziya ngo yagize uruhare rukomeye cyane yifashishije ino miryango ya Croix Rouge mu kugira ngo Abanazi b'abicanyi bakomeye babashe gucika, boherezwe muri Amerika yo hepfo y'Abaratini babifashijwemo na Kiliziya kugira ngo babacikishe, ariho baje kuba bakanasazira, bagapfa bashaje, benshi niho bagiye gutura. Ibyo ngibyo tukaba tuzabikora mu cyegeranyo kizakurikira tubyinjiyemo byimbitse, kugira hatazagira uvuga ngo ibi bintu biba byaturutse. Tuzabyinjiramo ku kiganiro kizakurikira, turebera hamwe ibyo bintu, kuko nibyo Kiliziya hari. Ese niki cyari gutuma ifasha Abanazi kugira ngo ubundi icikishe abo bantu? Ibyo byose tuzagenda tubirebera hamwe. Reka mubwire ngo Imana ibahe umugisha, iminota yari yatujyanye.